Nongeye kubasuhuza aho muri hose, nizere ko mumeze neza cyane. Mu by'ukuri rero ni iby'igiciro gikomeye cyane kandi birashimishije cyane. Ese mu by'ukuri koko guys, Cedric waba umuzi? None se Alice we waba umuzi? Ese niba ubazi koko ubaziho iki? Aha njye narababwiye ngo rero muri ino minsi tugiye kubazanira ibintu byiza mushyaka. Aho nimwe ikibazo ni mwebwe mwanze gukora subscribe kugira ngo tubatemo ibintu byanyu mushaka, kandi mu by'ukuri ni mwebwe mwinaniwe. Ese koko guys, mu by'ukuri Alice umubona gute? Ese wari uzi ko Alice ari inshuti ya Cedric? Ibyo ngibyo ntabyo wari uzi. Ese wari uzi ko uriya mwana wa Alice, wari uzi ko amufatanyije na Cedric? Ibyo ngibyo ntabyo wari uzi. Ni amahirwe kuba ugeze kuri iyi videwo. Nizere ko rero wakanze like kandi wanashinze bagenzi bawe, ugakora na subscribe. Rero Alice yavuze ijambo rikomeye cyane, avuga ko uyu musore Cedric babanye neza cyane, ko nta wundi musore yashaka usibye we. Mu by'ukuri kuko guys, utababona gutya, mu by'ukuri bavanye hasi. Alice icyo ashingiraho nyamukuru ni ukuntu Cedric yamukuye hasi cyane, nkaho navuga ngo yamukuye mu mwobo. Alice mbere yari umukozi wo mu rugo, nibwo noneho nyuma yaje kuba yamenyana na Cedric, amusanze ahantu bakinaga filime bita Urukundo Rwanjye. Hari filime bita Urukundo Rwanjye. Mu by'ukuri iyo filime ni Cedric wari uyiyoboye. Rero Alice amaraso ye ahita ahuza na Cedric bitewe n'uko yari amwinginze amusaba ko bakinana filime, kuko Alice yabikundaga nkamwe mwese. Rero biba ngombwa ko Cedric amwumvira, noneho amuha ayo mahirwe yo gukina filime. Mu by'ukuri guys rero, nawe niba ushaka kuba nka Alice, ushaka gukina filime, hamagara 0790300842, hanyuma nawe ukine filime. Mu by'ukuri icyo ukora, wishyura 20,000 byo gukorera amakarita kugira ngo ubashe kugaragara mbese aho uri hose, ku buryo niwakubaza ati: "Ukora iki?", ukamwereka ikarita yawe, ukavuga ati: "Njyewe nkina filime", aho ngaho bigasobanuka neza cyane. Mu by'ukuri koko guys rero, Alice yarababaye cyane kandi nimwe mwamubabaje. Yabasabye ko mwamuha umuntu utabasha kwigura igitenge kuri wa munsi w'abagore, kugira ngo abashe kumugura icyo gitenge ngo amugirireho umugisha. Ariko Alice amaze igihe avuga ko mwanze kumutanga. Ese guys, ese ni ishyari mwagize? Ese ko ibyo bintu ko ntabibaziho, ko nta shyari mugira, ibyo bintu ko ntabibaziho, ni ukubera iki? Nimunsobanurire rwose, nimunsobanurire muri comment. Ariko nta kundi nyine, n'ubundi iyo wiyemeje ikintu birangira ugikoze. Ariko guys rero, njyewe ndabakunda cyane. Ariko Alice yavuze ijambo rikomeye cyane. Iryo jambo reka ndibabwire. Yavuze ngo nubwo gusa muri kumwinuba ngo nta filime ari kubaha, afite icyo agamije. Mu by'ukuri icyo kintu agamije yakimbwiye ngo nkibabwire. Yambwiye ko ngo buriya ngo mubona filime isohoka buri munsi mukagira ngo ni ugupfa kuyifata nyine, ugapfa kuyishootinga, ugapfa kuyiterateranya utuvidewo ugahita wauploadinga. Mu by'ukuri filime ngo ni ikintu gitwara amafaranga menshi cyane. Ese guys, ese wari uzi ko kugira The Homeless igere kuri final, uzi ko yadutwaye miliyoni 7 kugira tuyishootinge? Rero guys rero, urumva ko ayo mafaranga ari menshi cyane. N'ubundi mureke dushaka andi, tubashe kuba twabakorera filime. Ubu ngubu tugeze ku gice cya 72, saison ya kabiri. Rero nitutangira kwa uploadinga, tuzahera kuri saison ya kabiri episode 1, sibyo? Rero muhumure kandi mukomere, ntimukadukuraho amaso, kuko aho kugira ngo tubahe ibintu byihuse bibi, twatinda tukabaha ibintu byiza, ku buryo erega namwe muba mwashoye kabisa. None se iyo wifata ukagura mega z'ibihumbi 30 cyangwa se z'ibihumbi 15 cyangwa se n'iza bitanu cyangwa se n'iza bitatu, si uba washoye? Rero mureke tubahe ibintu byiza ku buryo mega zanyu zizagendera ukuri, mukuremo n'inyigisho. Erega kureba filime ntabwo uri gupfa kureba gusa, sibyo? Hari filime nyinshi cyane mwirengagiza bitewe n'ukuntu muri kuyibona, ariko twebwe mureke tubahe ibintu birimo inyigisho, mutazavuga ngo twarabihemukiye, ngo twabahaye ibintu ngo bituma umwanya wanyu ushira, nta kintu mukoze kandi ngo nta somo mwakuyemo. Mureke tubahe ibintu muzakuramo isomo ku buryo namwe muzavuga ati: "Kabisa iyi filime yatumye nsubirana n'umugabo wanjye", cyangwa se yatumye nsubirana n'umuryango wanjye, bitewe nyine n'ahantu uri, sibyo guys? Rero muhumure kandi mukomere, ibintu bimeze neza cyane, sibyo? Rero Alice yavuze ko umusore akunda mu Rwanda ari uyu nguyu bari kumwe, Cedric. Mu by'ukuri Cedric ntabwo ajya amukuraho ijisho, ngo Cedric yamukoreye ibintu byiza cyane, na n'ubu ngubu biracyamushimisha. Rero ngo igihembo azamuha nta kindi, ni ukumubera umugore, kandi umugore mwiza cyane, umugore w'inzozi ze, kugira ngo Cedric nawe abone ko ibyo yakoze yabikoreye ukuri. Guys, rero reka mbashimire, mbabwira ngo mukomeze muduhange amaso. Ku itariki 20 z'uku nguku tugiye kuba filime yanyu. Nizere ko bigushimishije. Ijambo nyamukuru ririmo ni iryo ngiryo: ku itariki 20 tugiye kubaha filime mwakunze, mwapfiriye. Murakoze cyane, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Reka nsoreze aha ngaha, ndabona imvura iguye, amajwi ntabwo ari kuvuga neza. Naho ubutaha.